Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Musezero. Aho kuri uyu wa kabiri mu gitondo bamwe mu baturage batuye muri aka gace batunguwe no kubona umurambo w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 25 wakoraga uburaya wasanzwe mu rugo rwe yapfuye nk'uko bamwe mu bo twasanze muri aka gace badutangarije uko bamenye iby'uru rupfu rw'uyu nyakwigendera. Sanje najyaga mbona umukobwa mwiza cyane ahagaze hariya kuri kano gakontineri. Kwa babaye ngiye nkurikije uko namubonaga, ngenda nubwo nahenze ko ari indaya gusa nabonaga ari umuntu. Uyubashe yambara neza ngenda babaye. Byambabaje pe nkurikije ukuntu nabonaga isura ye n'ukuntu yarameze. Byamenyekanye kubera ko bamaze kumwica bakingira inyuma ngufuri. Ejo kubera ko nabajya gukunda kuzerera. Ejo noneho tubona bwije hari ingufuri kandi ataboneka. Twi umuntu atajya ajya kuzerera. Ni gute katajya ajya kure habakinze gutya uyu muntu nago ntabwo twamenye ibye nuko nibwo abahungu abana b'abakobwa babona hano nyuma baguze amayinite duha mugasanga telefone ni kompoze turajya tucisha mu zandi kompoze biba ngombwa ko tujya bamwe bajya kuri ribu kubivuga tubwira umuyobozi w'umudugudu umuyobozi w'umudugudu ntarahagera aravuga ati rero mureke bitegereze turarebe ejo ubwo hari ingufuri inyuma hari igihe wenda yagiye iwabo kuko ni igitaramo ni mu cyaro abantu kubera ko baranga birazungutana abageze ngo bajye ku idirishya bafunguye basanga arambarayemo ibintu byose barabitwaye barayimwibye n'ejo hari ibi ngufu rwo burebye rwo n'imisi ibiri yitwa umwari Liliane ukuntu nyine twebwe twabonye ingufu iri ku muryango turibaza ati se ko uyu mukobwa nta hantu yajyaga akagenda amara igihe kingana gutya akaba atanagendaga ntave hafi y'inzu ye ubu byagenze gute nyine baravuga ati yenda buriya yagiye mu cyaro ntabwo ari urupfu rw'amarabira yari ari kumwe n'abakobwa bari kumwe ku muhanda abatanga umugabo arageuza ajyana n'uwo mugabo buri wese ajya mu byiwe ese kuva bamanukana n'umugabo bajyana mu nzu ntiyongeye gusohoka ngo agaruke ku muhanda mugenzi wacu rero twari dusanzwe tuziranye mu buzima busanzwe tunaganira bisanzwe by'uru rupfu nyine byadutunguye kuko mu buzima busanzwe nta muntu yabangamiraga atanga bagenzi be kubona umugabo muremure ngo wari wambaye n'agapfukamunwa n'ingofero ngo mwiza ubwo rero ngo kuva binjiye ntabwo bigeze yongera gusohokamo turakeka ko ariwe waba wamwishe kuko kuva binjiranye ngo ntabwo yigeze yongera gusohoka bamwe mu bakora uburaya muri aka gace bakomeza bagaragaza isomo basigiwe n'uru rupfu rwa mugenzi wabo ikintu cyakagombye gukorwa ni uko natwe twajya turebarebana niba tujyanye n'umuntu mugenzi wawe akaba hafi niyo somo dukuyemo cyangwa se tugahindura ubuzima ko uyu mwuga w'uburaya ntabwo ari mwiza mu buzima gusanzwe pe ntabwo ari mwiza bitewe n'ukuntu abantu bari gupfa hato na hato indaya ziri gupfa mu bintu bitunguranye amakuru y'uru rupfu kandi akomeza ashimangirwa n'umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi ariwe Musa Sanguye Providence abahamya bamuzi bavuze ko asanzwe aryamye ku itapi kandi bari bazi ko afite matera ibyo ntabwo wenda yahamya ngo basahuye iki n'iki bamutwaye iki n'iki kuko n'uwagitwaye navuze ko inzego z'umutekano nizo zishe urugi rero ntabwo uyu munsi nahamya ko tutari tuzi ibyari biri mu nzu ye n'ibyo bakekaga avuga ko yari asanzwe afite matera ariko bakaba batabibonyemo n'ivarisi ariko ni mu gihe ubwo twakubukaga muri aka gace imyirondoro ya nyakwigendera ritari yamenyekana ndetse n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukaba rwari rumaze guta muri yombi abagera kuri bane babaga bari kumwe n'uyu nyakwigendera kugira ngo hakorwe iperereza hamenyekane icyamuhitanye Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo iri rero turera abana tukabigisha guhuguka mu bwonko ikindi kugira ngo igihe ababyeyi babo baba batuzane tukabafata neza tukabaha imirerere myiza bakatwibonamo natwe tukabibonamo ikibazo cy'igwingira mu bana ni kimwe mu byari imbogamizi mu baturage mu kagari ka Jabo mu murenge wa Mukamira
ho mu karere ka Nyabihu aho abaturage bavuga ko bamaze kubona ikibazo cyari cyugarije mu bana babo barahagurutse yubakira irerero ryo kurwanyirizamo imirire mibi mu bana babo abagabo basezera mu tubari bayoboka igikoni ngo bafatanye kurandura igwingira mu bana babo bewe nuko twaje kubona kuko tutaje mu kabare tukumva ko tugomba kurera abana nk'abacu nkuko nanjye wanjye yagiye kurerwa n'undi muri isomero ko gutuka mu mwaka wa mbere kuzamura niyo mpamvu nanjye naje gufatira imyumvire yo kugira ngo nanjye uwo mwana azankureho uburere azagize azimuke azajye mu rindi somero afite ubwenge nanjye nk'uko nigishijwe nicyo mpamvu ntagiye mu kabari cyantembarutso nuko nasanze icyaba cyiza ari uko njye naza bikamfashamo nanjye kugira ngo nzagire nanjye iki imbere hazaza numve ku myumvire yabo ngabo nayitandukanyije nawe impamvu naje mu mbonezamikorere kurera abana imibiri imiri narirwaje ngira umwana wari urwaye rwose ameze nari ku bungubu bitewe n'uko ubushobozi maze kujya guke umwana mfite wari urwingiye ubu afite itoto bari kwigana hano kuri Nyarusarumu wa mbere nibyo byatumye ntera gufatanya n'abandi kugira ngo nze hano mu mbonezamikorere kurera abana ku bijyanye n'imirire myiza tubatekera indyo yuzuye ijyanye niyo tu gutasubira ngo bagwingire by'umwihariko nk'abagabo twatereranaga ababyeyi abadamu mu kwita ku bana aha tumaze kuhagera twahigiye kuhategurira indyo yuzuye kwita ku bana turwanya imirire mibi y'abana ubu kwigisha abana kubaho neza n'ababyeyi kubategurira no kubitaho tugategura indyo yuzuye muri rusange kuko twumvaga ko twe tugomba kuzamura ireme ry'abana cyatumye rero tubigiramo uruhare twari dufite ikibazo kijyanye n'igwingira cyangwa se imirire mibi iboneka muri uyu murenge wacu by'umwihariko muri uyu mudugudu wacu bituma rero abagabo n'abagore twishyira hamwe kugira ngo icyo kibazo tugikemure buri wese abigize mu ruhare icyo dukora rero abagabo ari abagore twese turafatanya tugategura tugashaka indyo yuzuye buri mubyeyi yikoraho akazana imboga ufite ibirayi akabizana ufite ibishyimbo akabizana noneho tukabitegurira hamwe abana tukabafasha kubona indyo yuzuye mu buryo bwo kugira ngo dukemure ikibazo cy'imirire mibi kiboneka ngaha kandi aho tubitangiriye hari impinduka ziri kugenda ziboneka kuko imibare twabonaga ubuyobozi bwagendaga butwereka iri kugenda igabanuka ugereranije n'uko byari bimeze bamwe bagore bitabira gahunda y'irerero muri aka kagari ka Jaba bishimira uruhare rw'abagabo mu rugamba rwo kurwanya imirire mibi mu bana babo kera irerero ritaraza umugabo kumubwira ngo naje mu bintu byo gutekanirwa yabihaga agaciro ariko ubu ngubu ahisigaye abiha agaciro kuko uragenda wakubwira ibyo wiga ugahita nawe ugenda ukabimuganiriza wamara kubimuganiriza ukamubwira ati ariko ibyo baba bavuga ni iby'ukuri kugira ngo umwana atazaje mu mirire mibi byonyine agahita abyiyumvisha ko nawe agomba kubikora aho abo dufatanya hano nabo ubona bita ku bana abana bakinisha mu buryo wagira ngo babiboneye n'amahugurwa ukabona yitaye ku mwana yaba uwe yaba atari n'uwe ukabona mwitaye uwo ari nk'umubyeyi Simezwe Pascal umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyabihu avuga ko uruhare rw'abagabo rwiswe bandebereho rukomeje mu kubafasha mu kugabanya imibare y'abana bari baragwingiye muri gahunda yo gufasha muri urugamba rwo kurwanya igwingira harimo uruhare rw'umugabo n'umugore byari byaragaragaye ko abagabo batabyitaho bajya mu yindi mirimo mu bindi bikorwa ariko asanga uruhare rw'umugabo mu gukumira igwingira ry'umwana ntago rigaragara neza mu karere ka Nyabihu hari gahunda yitwa bandebereho ni gahunda yo gufasha abagabo kugira imyumvire imyitwarire igamije kurwanya igwingira umugore n'umugabo bafatanyije ni bwa bumenyi rero akamenya guteka akamenya ngo mbese umwana akeneye kugira ngo abeho neza iyo gahunda yabandebere kudufasha guhuza imbaraga z'umugore n'umugabo kugira ngo urugamba ntirube rw'umugore gusa n'umugabo bafatanye kugira ngo igwingira rikumirwe nyuma y'uko iyi gahunda igamije kurwanya igwingira iterwa inkunga na banki y'isi igeze muri aka karere ka Nyabihu kuva mu mwaka 2015 kugera mu mwaka 2020 akarere ka Nyabihu kari ku kigero cya 59 by'igwingira mu bana aho kuri ubu kageze ku kigero cya 76.7 bivuze ko aka karere kagabanyijeho 12.3 by'igwingira mu bana intumbero yo kugera mu mwaka 2024 aka karere kakaba kifuza ko kazaba kakize ku kigero cya 19%. Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Nyabihu, umurengerazuba bw'u Rwanda.
Ni nyuma yuko PTN TV ikoze inkuru y'urubyiruko rwo mu karere ka Rutsiro umurenge wa Gihango rwambuwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro ku mirimo bakoze yo kwinjiza amakuru muri mudasobwa mu gihe cya COVID-19. Kuri ubu uru rubyiruko rumaze iminsi ibiri rwishyuwe amafaranga bari baberewemo. Uravuga mwe ku bitaro twakoze ku bitaro aho banza twitereje bone nikifari kwa siga imine ite jeniwa mamu kesa na rikara mnye hasu zenga meza nga wahe nubgo nase ige wende wa jihemi amu rakoze sana tuza kujire chivazo haza kuba hugu hama garugwa kwa bakozi santri de santi hama gara bakozi na kurudineto wakarero shenzwe kovida jiraba hama gara nyuma hagiye guhembwa hahembwa bo ku rudinete w'akarere hamagaya abahamagaye n'ibitaro ntibahembwa kandi bose bari guhemberwa hamwe hahembwa abo ku rudinete hamagaye gusa ntabwo twakomeza gutegereza kandi amafaranga natwe twarahombye cyane twagiye gutakaza imibyizi myinshi cyane tuza hano mu kazi umwana twagomye gutakaza tuza hano twabaye twarawutakaye twarakoze ibindi byakakwiye kuba byaratwubatse nk'urubyiruko batangarije BTN TV ko bakoreraga amafaranga ibihumbi ijana bakaba barahawe ibihumbi 30 gusa andi bari barategereje amaso yaraheze mu kirere twe turasigara tusakuje uduha ibihumbi 30 mu mafaranga twari twakorera arenga ibihumbi ijana. Bemeza ko iki kibazo bari barakigejeje ku buyobozi bw'akarere ka Rutsiro ntibwabaha igisubizo ahubwo bukababwira ko bagomba gutegereza ko haboneka ibindi biraka akaba ari byo bazakora mu kimbo cy'ibyo bakoze imbere bari bababereye mideni. Umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Murekatete Trifos asobanura iki kibazo yavugaga ko abakoze ibiraka mu gihe cya COVID-19 bishyuwe gusavuga ko habaye hari abatarishyurwa bagana akarere iki kibazo kigakemuka. Abafashije mu bikorwa bya COVID barishyuwe ariko habaye hari abasigaye batarishyurwa bakora urutonde rwabo bakarugeza ku karere tugasaba executive w'akarere bakishyurwa. Ntabwo ari ubwa mbere abaturage bataka ku bibazo nk'ibi kuko hari benshi baza kugeza ibibazo byabo ku buyobozi bwisumbuye bagaragaza ko bambuwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro mu bikorwa bitandukanye birimo inguranwa z'ubutaka n'ibindi. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rutsiro mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda.